Keza. Useki. Terura intebe nihishemo. Keza. Terura intebe. Ese ni hano arambona ariko. Ishyano. Kiraremereye. Cugufi, cugufi. Arambona aranyita none. Karame. Ke. Karame. Nibagiwe imfunguzo z'akazi. Ndagiye ngezeyo imfunguzo nsanga nzibagiriwe hano. Z'akazi? Ntazo wajyanye? Ntazo najyanye pe. Warebye neza mu kibaga? Njya kuzikurebera. Sinzanire ngende. Ese ke ibintu wateguye hano muri salo ndebe ibyenda washyize aha ngaha. Ibi ni ibiki? Nari ngiye kumeza. Ngiye kumeza. Akira. Ukazana ibyenda warangiza ugashyira aha ngaha? Nabonaga bikenewe hari. Ariko Keza, ariko mfite umwana we. Oya papa ntari ngiye kumesa ariko. Wajya kumesa ukarunda imyenda aha ngaha muri salo? Hari ibyari mu cyumba niyo mpamvu nabishyize aha ngaha nagira ngo ndebe isa nabi n'idasa nabi. Aha. Ngo nigire mu kazi ariko ibyo byenda ntabwo mbishaka. Yego. Ha, sawa. Yagiye bayi. Yagiye ntabwo yagiye. None se wamperekeje nkagenda? Oya yagiye, nisigaye yatwaye imfunguzo asubiye mu kazi. Numvaga agiye guhita akuraho umutwe. Oya yagiye mu kazi. Erega uriya papa ntacyo atwaye, ntacyo atwaye. Uzi ko yavuga ngo ibyenda njyewe namenya ko ari umutwe wanjye ariko nkumva agiye guhita abikubitamo inkokora. Oya ntamubeshye, ntamubeshye. Papa wawe buriya ndamutinya. Oya nubwo umutinya ko ntacyo atwaye, ntamubeshye yagiye asubiye mu kazi. Yego. Ntabishima. Ubwo yagiye ntaribi. Ndumva ntuje. Yewe. Ni ibyenda byo kumesa. Ariko nawe uzi kubeshya. Uzi kubeshya. Ntabwo ntacyo atwaye nubwo uri umutinya. Yego. Njye ndumva natuza mvuye. Oya. Tonze nese kagiye mu kazi kayikomeza yibagiwe. Akushereka mubwire. Ubutaha twongera guhura. Nzaguhamagara. Nsange hahandi twahuriye ejo bundi kuri ya mazu hamwe muri cya gipangu abarunzanga. Kubera iki? Oya byose tuzapanga neza plan byinshi cyane turi hari. Ariko hano ntabwo nahabwa karibu. Ntabwo nahabwa karibu kandi so mba nyine kukubona tukagira n'ibiganiro bihagije. Nta kibazo. Ndebera umusatsi uracyariho. Uracyariho nta kibazo. Numvaga wavuyeho. Kobedi. Kuri basi ujye ugerageza kumba hafi. Gerageza kumba hafi. Kuko buriya nanjye ahantu mba ntabwo mba ntuje umutima wamvuyemo ase ugira ngo ndawufite. Warawitwariye nta na gato gasigaye. Urimo. Nta mahoro njya ngira. Warawutwaye urawumara wose nta na kamwe ushaka. Ni wowe wibereyemo wenyine. Ariko ni byiza. Jya wisanzura. Nta kibazo. Jya wisanzura. Nk'umwana uri mu rugo rwa dada. Uriya musaza yarankuye muri muda ariko ubu nagarutse. Nta kibazo yagiye. Ese utuno rucyo wasize ku muntu? Iki? Najya nisiga ibintu ku musheri. Nubwo biracyari? Biriho, biriho. Gusa ibintu biriho ni byinshi. Ntabwo biri. Mbigukuriraho, biriho byinshi cyane. Mbeshyara. Ari ngo ndakubeshya. Basi ujye wemera ko ari ngenderwamo yawe. Yego. Kuraho biracyariho. Binkuye chéri. Mbigukorera.